Reka nguhe ikaze by'umwihariko, nshuti mukunzi, kuri we udahwema kubana natwe gatanu. Kandi kuri uyu munsi, mwe Abanyarwanda mwe, ibibaye navuga ko ari ikintu rikomeye cyane ibaye. Mu by'ukuri navuga ko ari ibintu biteye ubwoba n'agahinda. Umukuru w'igihugu His Paul Kagame, aho kandi yaje kuba yanategura speech cyangwa se mu by'ukuri ijambo. Ibi ngibi bikimara kubaho, umugabo mu by'ukuri w'imyaka 35 aje mu nzu ya Perezida Paul Kagame, mu by'ukuri amutunguye aciye mu bitembo bisohora imyanda, mu by'ukuri amutunga imbunda muri ofisi. Bikaba byakomeje kugera mu by'ukuri bitangazwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Mu by'ukuri benshi bakomeza kugenda bibaza icyatumye uyu mugabo aza kwa Perezida Nyakubahwa Paul Kagame. Mu by'ukuri akaba yakomeje kugenda atangaza iyi nkuru. Ni inkuru yakomeje kugenda iba ngari hano kuri YouTube cyangwa se no ku zindi platform. Reka nizere ko atari bwo bwa mbere tujya kubona kuri YouTube channel yacu. Nimba ari bwo bwa mbere kuba twabana kuri YouTube channel yacu ya NG Empire, turagusaba kwiyandikisha ku muryango mugari wa NG Empire, ukande subscribe, wibuke no gukanda kuri iyo nzogera ya notification kugira ngo ujye ukomeza kugenda ugerwaho n'inkuru zacu gatanu. Kandi jya dukomeza kubona, nitwa Mr John Fera. Kuri umunsi, mu by'ukuri munyemerere, Banyarwanda, Banyarwandakazi, Barundi, Barundikazi, mwakunze umukuru w'igihugu His Paul Kagame, uyu munsi bikaba byongeye kuba byafata indi ntera, aho kandi mu by'ukuri yavuze ko umuhungu wa Kankina yabashe kuba yamutera muri ofisi ahantu akorera nyine, akaba yamutunga imbunda, ndetse kandi akamubwira ko nyine abasirikare bose akoresha arabe, ndetse kandi akanivugira ko mu by'ukuri ibi ngibi bitigeze binamushimisha na gato. Perezida Paul Kagame, amwe mu magambo mu by'ukuri yakomeje kugenda atangaza akimara kubona iyi nkuru, cyangwa se mu by'ukuri uyu mugabo akimara kuba yanafatwa, kandi hakomeje kugenda hanabazwa ibibazo bitandukanye. Uyu mugabo mu by'ukuri abazwa ibibazo icyamuteye kuza kwa perezida, mu by'ukuri akaza agatunga imbunda umukuru w'igihugu. Ni ibintu mu by'ukuri biteye ubwoba n'agahinda. Ubikoze wese ashobora guhita akatirwa igihano cyo gupfa mu by'ukuri, cyangwa se akaba yafungwa imyaka myinshi. Ariko mu by'ukuri tugiye kuba twareba icyatumye uyu mugabo afatwa, ndetse kandi yamara kuba yanafatwa, Perezida Paul Kagame akamubaza icyamuteye kuba yaza mu ngoro ye, ndetse kandi akamutunga n'imbunda. Bikaba byakomeje kugenda bisakazwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ndetse kandi bakomeza kugenda banibaza bamwe: ese niki cyateye uyu mugabo kuza mu biro bya Perezida Paul Kagame aciye mu bitembo bisohora imyanda mu nzu nyine, mu by'ukuri akaba yamutunga n'imbunda, cyangwa se ahangaha yahemenye gute? Nibwo kandi yazaga kuba yanafatwa, mu by'ukuri habazwa ibibazo bitandukanye, bamubaza icyamuteye kuza muri iyi ngoro, cyangwa se mu by'ukuri banamubaza niba yarasanzwe ahazi. Gusa icyo yabashe kuba yakemera ni uko mu by'ukuri yabashe kuba yakora muri iyi ngoro ya Perezida Paul Kagame, ndetse kandi we avuga ko icyamuteye kuba yaza muri iyi ngoro ari uko mu by'ukuri yabaza Perezida Paul Kagame abasirikare ngo bakoreshwa hano. Ndetse kandi benshi bakomeza kugenda banahamya ko uyu mugabo ashobora kuba adafite chromosome zikora neza, kuko mu by'ukuri nta muntu muzima waza mu biro bya Perezida Paul Kagame n'umutekano uhari ngo aze anatunga umukuru w'igihugu imbunda. Ariko byakomeje kugenda bitungura benshi kugira umugabo nk'uyu nguyu mu by'ukuri ace mu bitembo, namara guhinguka mu bitembo, mu by'ukuri ace ku basekirite cyangwa se ku barinda umutekano wa Perezida Paul Kagame, bigaragare ko yamutunze imbunda. Mu by'ukuri nyine bivuga ko ibi ngibi byakomeje kugenda binatera perezida ubwoba, anibaza icyatumye mu by'ukuri umugabo nk'uyu nguyu ahita amuhinguka hejuru. Reka mu by'ukuri tubashe kuba twaganira kuri imwe muri speech Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda ategura ubwo nyine iyi nkuru yamaraga kuba. Mu by'ukuri yanaba Perezida Paul Kagame abonye umugabo amutunze imbunda, ariko uyu mugabo mu by'ukuri yarashwe isasu ryo ku gitugu, ndetse kandi nyine ubwoba bukomeye cyane bwari bumaze kuba bwataha abajepe babasha kuba bacunga umutekano w'umukuru w'igihugu. Bakimara kubona mu by'ukuri bamufatiye imbunda, nibwo kandi hazaga umusniper amukubita isasu ryo ku gitugu. Akaba tuvugana uyu mugabo akaba yajyanwe mu bitaro mu by'ukuri, kubera ko ibyo yakoze biteye ubwoba n'agahinda, ndetse kandi n'Imana yahabaye yari kuba yanakicwa. Ariko uyu munsi ni muzima. Icyo bakoze, bamurashe isasu ryo ku gitugu kugira ngo mu by'ukuri abashe kuba yareka kuba yahungabanya umutekano w'umukuru w'igihugu, dore ko kandi ari ibintu byari kuba biteye ubwoba n'agahinda. Abanyarwanda bari gukomeza kujya mu by'ukuri bagaragaza inkuru zitari nziza cyane, bavuga ko mu by'ukuri umukuru w'igihugu umutekano we ukimwanga. Ariko mu by'ukuri Abanyarwanda bakomeje kugenda bibaza icyateye uyu mugabo kwitaza muri ofisi ahantu Perezida Paul Kagame akorera, ndetse ahinguke muri ofisi ye ahantu mu by'ukuri anakorera, amutunge imbunda. Ese mu by'ukuri uyu mugabo, nk'uko yakomeje kugenda bitangaza, yaba yarigeze kuba yakorana hano mu biro bya Perezida Paul Kagame? Reka mu by'ukuri tubashe kuba twagaruka kuri speech Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda anavuga. Umuhungu wa Rukeba mu by'ukuri yamusanze muri ofisi aho akorera, amutunga imbunda, aho kandi Perezida Paul Kagame mu by'ukuri yakomeje kugenda anagaruka ku muhungu wa Rukeba ukomeje kugenda unaba ikibazo, ndetse kandi mu by'ukuri Abanyarwanda bibaza: ese uyu muhungu wa Rukeba ni muntu ki mu by'ukuri, kugira ngo afate umwanzuro wo guhita atunga umukuru w'igihugu imbunda, ndetse kandi anamubaza abasirikare bose akoresha, impamvu abakoresha, ndetse kandi akavuga ko abasirikare bose arabe? Gusa amakuru yakomeje kugenda anavugwa ni uko uyu muhungu wa Rukeba mu by'ukuri yaba yarigeze gucunga umutekano mu biro bya Perezida Paul Kagame, kuko mu by'ukuri nk'uko amakuru yakomeje kugenda anavugwa ni uko umuhungu wa Rukeba yaciye mu bitembo, ndetse kandi anapimanya ahantu Perezida Paul Kagame kuri ofisi ye ahantu. Anil aza kuba yanamugwa hejuru. Perezida Paul Kagame nibwo yashidukaga mu by'ukuri imbunda imuri hejuru, ndetse kandi anagira ubwoba bukomeye cyane, nibwo yazaga kuba nyine yabazwa n'uyu muhungu wa Rukeba, amubaza mu by'ukuri ko abasirikare akoresha ari abe, ndetse kandi anamusaba ko aba basirikare bose bajyanwa. Gusa Perezida Paul Kagame yakomeje kugenda avuga ko akimara kumubwira amagambo nk'aya, icyo yakoze mu by'ukuri yahise amusubiza mu magambo meza cyane, amubwira ko abasirikare ari buze kubamuha. Ndetse kandi byakomeje kugenda binasakazwa, benshi bibaza: ese umuhungu wa Rukeba mu by'ukuri iki gituma akomeza kugenda anaba ikibazo mu mutekano wa Perezida Paul Kagame? Kubera ko mu Rwanda mu by'ukuri turi mu bihugu 10 bya mbere bifite umutekano ukakaye cyane, ibihugu mu by'ukuri bicunga abaperezida babo neza. Ariko kuri uyu munsi byatunguranye, ubwo kandi umuhungu wa Rukeba yagaragaraga atunze umukuru w'igihugu Excellency imbunda, byakomeje kugenda bitungura benshi, benshi banavuga ko mu by'ukuri umutekano wa Perezida Paul Kagame ukemangwa, kubera ko ntabwo ntekereza ko umuntu nk'uyu nguyu mu by'ukuri aca mu bitembo, yamara guca mu bitembo akaza agahinguka umukuru w'igihugu hejuru, akamutunga imbunda. Ndetse kandi ibi ngibi urumva ko nyine ari ibintu byakomeza kugenda bigaragariza buri umwe wese mu by'ukuri ko umutekano w'umukuru w'igihugu Excellency Paul Kagame ukemangwa. Nibwo kandi byakomeje kugenda bisakazwa n'abatari bake kuri platform zitandukanye, bakimara kuba banakora iyi nkuru mu by'ukuri yakomeje kugenda iba ikimenyabose, cyangwa se mu by'ukuri yakomeje kugenda itrendinga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, haba kuri Twitter, Instagram, YouTube n'izindi mbuga nkoranyambaga zose. Mu by'ukuri inkuru yakomeje kugenda inavugwaho, aho kandi Perezida Paul Kagame yaje kuba yakandika kuri Twitter ye avuga ko mu by'ukuri Abanyarwanda muri rusange bose bagomba kuba bakihangana, ibyo babonye ko ari ibintu bisanzwe. Umuhungu wa Rukeba byagaragajwe ko mu by'ukuri ashobora kuba adafite n'ubwonko bumeze neza, ndetse kandi nk'uko byakomeje kugenda bivuga ko nyine umuhungu wa Rukeba ubwonko bwe bukemangwa, bushobora kuba bufite ikibazo, nibwo kandi nyine yazaga kuba yanaca mu bitembo bisohora imyanda, akanahinguka umukuru w'igihugu hejuru yamutunze imbunda. Ndagira ngo namwe murumva ko ibi bintu mu by'ukuri bigaragara ko nyine uyu muhungu wa Rukeba mu by'ukuri ashobora kuba afite ikibazo mu mutwe, nk'uko byakomeje kugenda bivugwa na Perezida Paul Kagame, ko nyine uyu muhungu wa Rukeba akimara kuba yakinjira muri iyo ofisi ya Perezida Paul Kagame, yakomeje kugenda amubaza ibibazo nyine nawe wumva ko ari ibibazo bigaragara ko uyu muhungu wa Rukeba ashobora kuba afite ikibazo, nyuma yo kuvukira mu Rwanda akaba yagiye muri Amerika, ariko yagarutse mu by'ukuri aba ikibazo ku mutekano wa Perezida Paul Kagame, dore ko kandi byakomeje kugenda bivuga ko yaba yarigeze kuba yanacunga umutekano w'umukuru w'igihugu hano mu rugo kwa perezida. Ndetse kandi byavuzwe ko nyine yanaciye mu bitembo neza neza, agahinguka aho Perezida Paul Kagame aba yicaye. Ndagira ngo nyine urumva ko nyine yarasanzwe azi aha hantu neza cyane. Gusa guys, byakomeje kugenda binatungurana cyane, benshi bakomeje kugenda bagaruka kuri iki kibazo. Ndagira ngo nawe wakomeje kugenda ukibazaho, ariko aka kanya tuvugana umuhungu wa Rukeba akaba yahise atabwa muri yombi, ndetse kandi akaba yarashwe isasu ryo ku gitugu, kugira ngo mu by'ukuri ibi ngibi ni ibintu byakorwa buri gihe icyo ari cyo cyose ugaragaye ushaka kubangamira umutekano w'umukuru w'igihugu. Ngaya makuru akomeje kugenda anavugwa.